Ndasenga pe, numfatira mu kibi uzankorera icyo wumva ushaka. Abe. Nakumvise, ariko nk'uko uvuga ko usenga, nanjye ndasenga, ariko ntabwo nasuzugura ijwi ry'Imana. Reka nkubwize ukuri, man, ntabwo nshobora kwihangana icyaha cy'ubusambanyi mu gihe nkiri perezida wa korali. Mu gihe nkiri perezida wa korali, icyaha cy'ubusambanyi tolerance zero. Ntabwo byakunda, ntabwo bishoboka. Muzasambana ntakiriho, ntakiri perezida wa korali. Niba mwarihaye Imana, mwiha Imana. Uyu musore mbonye ari inyangamugayo, uyu musore mbonye yambera umukwe. Ariko Mana, ubu ntagucumuyeho iki koko? Niki nacumuye ku Mana koko? Mana, niki nagucumuyeho? Niki gituma byibuze ntatera imbere nk'abandi? Iriya kondomu mwabonye yaguye hasi yarimo kondomu ebyiri. Already igihe namaze gukoresha imwe, hasigaramo imwe. Rimwe wari wamaze kwikorera? Yes. Warangiza ngo urasenga. Usenga ibiki se wishushanya? Mbabarira, niba ukunda umwana wanjye nanjye ukaba unkunda, icyo bizasaba cyose tayari kugitanga. Ni umusore mwiza wiyubaha, wubaha Imana, ntanywa itabi mama, ntabwo ari umusambanyi, ntabwo anywa inzoga. Fata ibikofi byawe. Mujye mutinya icyaha n'igisa nacyo. Iyo uhagaze imbere y'abantu uri kuririmba, hari abantu benshi bafashwa. Ariko se kuririmba ufite ijwi ryiza gusa uri umusambanyi bimaze iki? Nguhaye amasaha 2 uba warangije kumpa igisubizo, umbwire niba bishoboka ko uzatandukanya Sonia na Oba, ukamuhuza na mama, nkabibona, nkabona ko byakunze, nkamushyingira ugasigara hano ku ibere. Niba udashoboye gukora ibyo bintu ushaka, umbabarire, ntuzongere kunyita mama.